Yesu ashimwe cyane nshuti y'umusaraba koze imana w'imana yagiriye ubuntu kuguhamagara mu izina ryawe ikabikuzi. Hari ijambo riri kunyobakanira ngo dusangire riri mu buhanuzi bwa mbere bwa Samweli bice 2:3. Ni ijambo ryavuzwe na Hana muramuzi, ni wa mama wari ufite mukeba we Penina aho umucyurira kuri ko atabyara, ariko umugabo wa Penina ngo yahoraga ngo amuhe ibimunezeza byose akamukubira inshuro nyinshi kugira ngo areko yamunezeza, ariko ntigeze anezerwa kubera ko afite mukeba uhora umucyurira. Dufite ubuzima bumeze gutyo, hari igihe umuntu aba afite ikintu gerageza gituma atishima atanezerwa, uko akibutse kikamusubiza kikamutsindagira. Uyu Penina rero ngo yaho agacyurira mukeba we ku buryo amubwira ati niyo bakugurira ibingana gute kumariye. Ariko ikintu uyu mama yakoze Hana ku buryo izina rye ryandikwa, burya hari ibintu dukora ku Mana bitaba mu isi, imaze kubona ko dukwiye no gukomeza kwisengera nusha kuzakomeza ibyo bikorera amasengesho. Hari icyemezo cyiza uyu mukozi Imana yakoze witwa Hana, ngo yahoraga mu nzu y'Imana, yarangije akajya yiganyira aravuga ati ni wowe ni wowe utanga abana, ni wowe utanga urubyaro. Ejo bundi hari ikintu nabonye igitangaza Imana nabonye yakoze cyarankoze ku mutima, reka nguhe mu buhamya gato nubwo ndashaka gutinda. Ku kigoro nasengeye ahantu mpageze banyere kumuma umubyeyi umaze imyaka 30 ashatse atarabona urubyaro 30, Imana iramusezeranya ngo nzaguha abana. Nawe ubicyumve, amaze imyaka 30 yarakoze ubukwe yariyakiriye, ariko ijambo ry'Imana naryo ntiryigeze rihagarara n'ubutumwa bumubwira ngo uzabyara. Ubu tuvugana rero, nagezeyo nsanga Imana yamuhaye abana 3 bavukira rimwe, yabyaye abana 3 b'abahungu, 1, 2, 3 kandi bazima bose. Imana yabamuhera rimwe igiye kumuha imuha 3, iramushumbusha imuha abana 3 nyuma y'imyaka 30 ashatse. Ibiro mbivugiye ko uyu Hana yarazi utanga iby'abagabo badatanga, utanga iby'umuganga ataguha, yaramuzi. Niyo mpamvu yajyaga imbere y'Imana ngo kajya avuga ati sinzarusha n'abantu, nzajya mpara mvugira mu mutima, kandi kuva ntarabona umwana nzakomeza gusenga, nawe uzakomeza usenge. Iyo usomye mu bice 2:3 mu buhanuzi bwa Samweli haranditse ngo ntimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije gutyo. Urumva bamubwiye amagambo akomeye abantu batagize umugisha wo guhita babona abana. Iryo jambo ryumve nkoresheje guhita babona abana ntabwo ari ukubura abana, oya, guhita umuntu abona umwana kuwo ngo mvuze mu kanya. Bumva amagambo menshi hariho Satani avuga, hari n'ava mu bitekerezo yizana, hari avuga ava mu baturanyi, hari inkuru, bumva ibintu byinshi ibyo Hana yumvise. Uyu mugore we rero yeregatumwa witwa Penina yajyaga mutukira bukarubanda aramutuka, nyamara burya n'igihe ibitutsi by'abadutuka bikora ku mutima w'Imana. Uyu nawe abona ahantu yahungira ibitutsi ni mu rusengero, igihe kiragera Imana imuha umwana nk'uko tubizi. Nawe yaje kuvuga ijambo aravuga ngo ntimukongere kuvuga ibyo bwibone bikabije bityo, ntimukabanye agasuzuguro mu byo muvuga ngo kuko Uwiteka ari Imana izi byose kandi niyimenye urugero rw'iby'abantu bakora. Yarimo abwira abantu batukana n'abamusuzuguye ngo bareka gutukana mu byo bavuga n'ubwibone mu byo bukabije, ariko yavuze ijambo rikomeye ngo Uwiteka Imana ngo izi byose, rwose iyi Imana yacu izi byose, ndagushimira ko iyi Imana muziranye izi byawe, ntabwo ibyumva, ntabwo ibibwirwa, ntabwo ibisoma. Imana iyi Mana muziranye izi byose. Mpamvu abantu bibona n'abirasi Imana yumva ibyo ubwibone bwabo. Uyu Hana rero we yahuye n'ikibazo cyo kuba mutukaga ku mugaragaro, ntibamubabarire ijoro n'amanywa, ntagohorarira. Ariko umunsi umwe Uwiteka aramwibuka
amuha urubyaro arangije aravuga ati ntimukibone mu byo muvuga kuko Imana izi ibintu byose reka ufite yangiye kubwire ngo Imana turi kumwe Imana duhamagaye nta kinanira mu gihe cyashyizweho reka nkwifuriza gukomeza kugubwa neza nayo iguhaze ibigukwira byose muri iyi nzira urakoze Thank you.